Nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, ngejero narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Imbere yo gutangira kino kiganiro mbanje kubashimira kuko mukunda kwitanga mugaheba ibindi mwariko murakora, mugatega amatwi ubutumwa bw'umwami wa Yesu Kristo. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 9 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana, umutima wawe ugahugira mu bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka no gutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu, nkatwe ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icicaro mu mutima we, akurira kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe, akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko ni wese w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha, niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ari bituma tuva ku Mana, tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twatangiye no kuganira ku nama umwami wa Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze ko inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano tw'Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho ubushize idugura guhora twiteguye, nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntituzabasha kubona umwami Imana. Mu kiganiro giheruka twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika citwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Uno munsi turashishikara kuganira ku mpamvu hari abantu bakira agakiza ariko bakadindira, ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Muri rusange, impamvu badakura mu gakiza ngo bakizwe bamaramaze bahinduke ibyaremwe bisha, base na Yesu Kristo, bere nk'uko nawe yera,
nuko badakora ibyo bagomba gukora kugira ngo bezwe. Ibyo bagomba gukora rero nibyo tugiye kuganiraho. Icyambere, abakristo benshi ba none ntibihana ibyaha byabo. Abantu barakira Yesu Kristo ariko ntibakore intambwe ya kabiri ikomeye cyane yo kwihana ibyaha byose bakoze imbere yaho, kandi ngo bahore bihana igihe cyose baguye mu cyaha. Iyo umuntu abana n'ibyaha mu mutima we aba afite Satani muri we. Kuba afite Satani muri we ntashobora kwakira mu mutima we umwuka wera w'Imana. Ntashobora no kwakira ijambo ry'Imana mu mutima we ngo rimugumemo rishinga imizi. Nta nubwo ribasha kumusobanukira neza ngo rimuryohere, kuko atafumbire riri mu mutima we rifumbira ya mbuto Imana itera mu mitima yacu ari ryo jambo ryayo. Ibyo umuntu ameze gutyo twabisobanuza wa mugani w'umubibyi umwami wa Yesu Kristo yaduciriye muri Mariko mu gice cyaho cya 4, aho yatubwiye ko umubibyi yasohotse kubiba imbuto. Umubibyi ni Yesu Kristo yaje avuye mu ijuru azanye imbuto zo kubiba mu mitima yacu ari ryo jambo ry'Imana. Nyamara yasanze imitima ya benshi yarabaye nk'urutare, abandi haramezemo amahwa, abandi imitima yabo imeze nk'inzira ikandagirwamo n'abantu bose, ari bo mitima yabaye isibaniro y'abadayimoni birirwa bayibyiniramo. Abantu imitima yabo imeze gutyo kubw'ibyaha badashaka kwihana ntibashobora guhinduka, kuko ijambo ribahindura ritabasha kubaragamamo. Umwanzi barimo acaza akarisahura, akaribibagiza, akabitesha agaciro mu kubongorera ibindi bihushanije n'ijambo bumvise. Abateza irari ry'imibiri yabo n'iry'iby'isi bikabasindisha mu buryo bw'umwuka. Iryo rari riniga ijambo riri muri bo rikabavamo. Iryo rari rikaba ari ryo risimbura mu mitima yabo ijambo ry'Imana, maze irari rikabashikamamo. Noneho bagakomeza gukora ibyaha nk'ibyo bakoraga kera, bagakora n'ibirenze ibyo bakora, kuko Satani acaza kongera imbaraga zo kubacumuza, kuko bari baramuhunze. Barabanywi b'inzoga bagakomeza bakazinywa, barababeshi bagakomeza bakabesha, bari abanyamashari bagakomeza bakagira ishari, ahubwo bagakuba n'ijana. Bari abanyaburakari bakabikomezanya umwete, bari abanyamatiku bagakomeza kuba abanyamatiku, n'ibindi n'ibindi. Kamere z'abantu mbi ni nyinshi. Buri wese yisuzume arebe ibyo yakomezanije nabyo, abyihane kandi yihanire kureka. Uko mubasha kwihanira kureka muzabisome muri cya gitabo nise ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana. Umukozi w'Imana umwe niwe adusobanuriye gukizwa, aratubwira ati gukizwa no guhindukira. Wahora ureba ibumoso ukareba iburyo, wahora ureba amajepfo ukareba amajyaruguru. Mu Gifaransa twavuga ngo c'est changer de direction, ni uguhindura icyerekezo. Yaduhaye ingero y'umugabo umwe yakira agakiza yahora ari umusinzi. Ngo uwo mugabo buri munsi yava ku kazi agahagarika imodoka ye imbere y'akabare akaja kunywa inzoga hamwe n'inshuti ze. Amaze gukizwa, buri mugoroba yava ku kazi agahagarika imodoka ye ku rusengero akaja gusenga. Inshuti ze ziramubura, ziramushaka. Noneho umunsi umwe baza guhura, baramubaza ati ariko wewe wagiye hehe? Arabishura ati nahinduye icyapa. Mu Gifaransa yababwiye ati j'ai changé de poto. Mu by'ukuri n'ahatari yarimutse mu buryo bw'umubiri ngo ava aho yari atuye, yari yarimutse mu buryo bw'umwuka. Iyo rero utabashije guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe ngo uhinduke ubu wundi muntu musha, wiyambure ingeso mbi za kera, ntabwo uzigera wezwa, ntuzigera ubona Imana na rimwe.
tugomba gushyira imbaraga nyinshi n'ubushake mu kugenda duhindura imyitwarire yacu, tuva mu myitwarire mibi tuja mu myitwarire myiza, tukagenda turushaho kwikosora kugeza aho tuzagera ku rugero rukwiriye rw'igihagararo ca Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo ubwe yabitwibwiriye muri amagambo ati, nimwumve umubibyi yasohoye imbuto, akibiba zimwe zigwa mu nzira, izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi. Uwo mwanya ziruma kuko ubutaka atari burebure, izuba rivuye ziraraba, kandi kuko zitari zifite imizi ziruma. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa arararuka araziniga, ntizera imbuto. Izindi zigwa mu butaka bwiza, ziramera, zirakura neza, zera imbuto. Umwami wacu Yesu Kristo akimara gukira abantu mu mugani, yabonye batawusobanukiwe, noneho yihereranye n'abigishwa be arabasobanurira ati, umubibyi nubiba ijambo ry'Imana, izo mu nzira aho iryo jambo ribibwa, abo nibo bamara kumva, uwo mwanya Satani akaza agakuramo iryo jambo ryabibwe muri bo. N'izibibwe ku kara nabo nuko, iyo bumvise iryo jambo baryemera bakinezerewe, ariko kuko batagira imizi muri bo bakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa ku bw'iryo jambo, uwo mwanya birabagusha. Abandi bagereranywa n'izibibwe mu mahwa, abo nibo bumva iryo jambo, maze amaganya y'iyi si n'ibihendo by'ubutunzi n'irari ryo kwipfuza ibindi, iyo bibinjiye mu mutima biniga iryo jambo ntiryere, kuko niryo bihora mu bitekerezo byabo. Ijambo rikaburamo ikibanza, rikibagirana. Kandi abagereranywa na za zindi zibibwe mu butaka bwiza, abo nibo bumva iryo jambo bakaryemera, nibo bera imbuto, umwe 30, undi 50, undi 100, bityo bityo. Iri jambo rero murarisanga muri Mariko mu gice cyaho cya 4 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 20. Nuko rero tumenye neza ko umwuka wera w'Imana hamwe n'ijambo ryayo ko batavangwa n'ibyaha na se wabyo ari we Satani. Banzugire uwo muco wo kwihana kugira ngo ubashe kwakira umwuka wera n'ijambo ry'Imana mu mutima wawe, ubashe kuvuka ubwa kabiri ariko guhinduka. Musome igitabo cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, ndetse n'icitwa ngo agakiza ni Yesu, noneho musobanukirwe ingene umuntu ahinduka akavuka ubwa kabiri, musobanukirwe neza n'uburyo mwasaba imbabazi kugira ngo mubabarirwe. Muri Mariko mu gice cyaho cya 2 ku murongo wa 21, umwami wacu Yesu Kristo yaratubwiye ati, nta udoda ikiremo c'igitambaro gisha mu mwenda ushaje, yagira atyo icyo kiremo gisha caca uwo mwenda, umwenge ukarushaho kuba mugari. Tugomba kuva mu bya kera twahozemo byo muri bwa bwami bwa Satani, ya yindi twavukiyemo, kugira ngo twinjire mu bisha byo mu bwami bwa Kristo. Nibivangatiranywa, ni nk'amavuta n'amazi. Iyo usutse amavuta ku mazi ntabasha kwinjiramo ngo bivangane, niko umutima urimo ibyaha umeze, ntibasha kwinjirwamo na Yesu ngo yivange n'ibyaha. Yesu acaguma ku mwango w'umutima wawe akomanga ngo wihane abashe kuwinjiramo. Iyo utabikoze ararambirwa akigendera. Ijambo ry'Imana riri mu Ngoma za 2 mu gice cyaho cya 15 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 5 riratubwira neza riti, Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, ariko nimumuta nawe azabata. Kandi tumushakisha kwihana ibyaha, tukihanira kureka tugahinduka, tugakora ibyiza tudacogora.
harabibaza ngo Imana izanwa muri twe n'amagambo menshi tuvuga, cyangwa bakibaza ko bazajanwa mu ijuru n'amasengesho menshi bakora. Abantu usanga barebera umuntu yitwa ko ari uw'Imana ku bihe byinshi amara mu materaniro no mu byumba by'amasengesho, ugasanga bavuga ngo sha uriya muntu ni uw'Imana, ni umusenzi wa hatari. Nyamara Yesu yaratubwiye ati, umuntu wese umbwira ngo mwami mwami si uzaja mu bwami bw'ijuru, keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Gusenga ni byiza kandi ni ngombwa, ariko gusenga utumvira Imana, wuzuye ibyaha mu mutima wawe, ni ikizira kuwiteka. Kandi kumvira Imana niko kwera imbuto z'abakiranutsi, niko kwera imbere yayo. Kandi kumvira Imana niko kwirukana Satani mu mitima yacu, akatuvaho burundu, kuko ataca kibasha kutwosha ngo tumwemerere. Harabibaza ngo Satani atokeshwa no kwisakuriza cyane yibwira ngo toka Satani. Oya, ahakorerwa ibyiza hose hanukira Satani acahunga. Wamoterwa n'ibibi nibyo bimukurura. Ijambo ry'Imana yatubwira riti, Imana irwanya abibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Nuko rero mugandukira Imana ariko murwanya Satani, nawe azabahunga. Mwegera Imana nayo izabegera. Yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Iri jambo turarisanga muri Yakobo mu gice cyaho ca 4 kuva ku murongo wa 5 kugeza kwa 8. Nuko rero kwiyana tukumvira Imana niko kutwegereza Imana, Satani akaduhunga. Iyo dufite Yesu muri twebwe, ni ukomeza kudufasha kwica kamere zacu muri twe tugahinduka. Kandi duhoze ku mitima yacu yuko Yesu ari ijambo ry'Imana. Muri Yohana 15 ku murongo wa 5, umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ati, uguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Kandi imbuto umwami wacu avuga hano ntabwo ari ugukora imirimo myiza, ni uguhinduka tukaba abantu beza. Umwami wacu Yesu Kristo niwe udushoboza kwihangana, tukemera kubabarizwa mu mubiri ariko ntiduhemuke, ugasonza ariko ntiwibe, ukanyura mu bigeragezo unezerewe utitotombera Imana, ahubwo uyishima. Ukaba uri mu bihe ushobora gusambana ariko ntubikore, ukabyirinda. Ukabona inzoga kandi wumva wayinywa ukabyibuza. Ukaba wagura umwenda w'igiciro mwiza w'amafaranga menshi, ariko ukabyibuza kugira ngo ucagurire mugenzi wawe agenda ubusa. Ukiyiriza ubusa ngo usenge Imana kandi utabuze ibyo kurya, n'ibindi n'ibindi. Ijambo ry'Imana riri muri Petero wa mbere mu gice cyaho ca 4 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 5 riratubwira riti, nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri, muba ariko namwe mwambara uwo mutima we nk'intwaro, kuko ubabazwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha, ngo ahere kamara iminsi akiri mu mubiri atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu, ahubwo akora iby'Imana ishaka. Kuko igihe cyashize cyari gihagije gukora ibyo abapagani bakunda gukora, no kugira ingeso z'isoni nke n'izo kurarikira, no kunywa inzoga nyinshi, no kugira ibiganiro bibi no gusinda, n'imigenzo izira cyane y'abasenga ibishushanyo. Basigaye batangazwa nuko muri ibyo mudafatanya nabo gushayisha no gukabya ubukubaganyi nkabo bakabasebya. Nyamara bazabibazwa n'uwiteguye guca imanza z'abazima n'abapfuye. None se kutiyana kw'abakristo bo muri ino minsi guturuka hehe? Mu itorero rya kera abakristo babeshwaho no kwihana, barahagarara rwose imbere y'itorero bakihana. Ariko noneho wagira ngo Satani yateje itorero ry'Imana ubwoba bwo kwihana, uhereye ku bakozi b'Imana n'abayobozi b'amatorero. Kuba batagitinyuka nabo ubwabo kwihana, ntabwo bagikangurira abakristo babo kwihana, nta nubwo bakibigisha kwihana. Mu bapastori usanga harimo abahora bitotombera abakristo babo ko badakura mu mwuka, badahinduka, kumenga ibyo babigisha byose ni nko kudoda ku mabuye.
impamvu nyamukuru yabyo niyo abantu baraza mu matorero gusenga, bakaririmba, bakabyina, bakabwirwa ijambo ry'Imana, hanyuma bagataha. Uko baje baboshe bakaba ariko basubira inyuma bakiboshe. Mu by'ukuri ntabwo twari dukwiye gutangira amateraniro tutabanjije kwihanisha abantu kugira ngo dusenge kandi twumve ijambo ry'Imana, twiteguye kwakira Imana n'ijambo ryayo mu mitima yacu. Ikibazo nyamukuru kigaragara mu matorero menshi nuko abantu babwirizwa ubutumwa bw'imigisha bumwe ijambo ry'Imana ryise ubutumwa bw'inda, bubwirizwa n'abagize Imana yabo inda nk'uko Pawulo abivuga, bagakuruza abantu ubuhanuzi bw'ibinyoma kugira ngo bagire abayoboke benshi. Nyamara ababayoboka mutariho mufasha kwezwa, muriko murabahemukira, kandi amaraso yabo azagerekwa ku mitwe yanyu. Umwami wacu Yesu Kristo niwe muri za message yampa yavuze ati, ndabwira abapastori batigisha abantu kwihana ko mu by'ukuri atari nge bigisha. Twibuke ko Yohani Mubatiza ko nta rindi jambo yabwirije mu gihe cye cyo gutegura inzira ya Yesu Kristo atari ukubwira abantu ngo nibihane. Yarangiza akabatiriza mu mazi menshi kugira ngo abantu bazabashe kwakira umwami wacu Yesu Kristo mu mitima yabo. Umwami wacu Yesu Kristo nawe ubwe ijambo rya mbere yavuze avuga ubutumwa bwiza, yabwiye abantu ngo nimwihane ubwami bw'Imana buri bugufi. Umwami wacu Yesu Kristo yazanywe no kutubabarira ibyaha kugira ngo twakire Imana muri twe tutazarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Yesu yazanywe mu isi n'ibyaha byacu n'ibyaje kudukiza. Yaravuze ati, abazima sibo bipfuza umuvuzi keretse abarwayi. Sinazanywe no guhamagara abakiranutsi keretse abanyabyaha. Iri jambo turarisanga muri Mariko mu gice cyaho cya 2 ku murongo wa 17. Muri Luka naho mu gice cyaho cya 13 ku murongo wa 1 kugeza kwa 5, umwami wacu Yesu Kristo yabwiye abantu ati, nimutihana muzarimbuka mutyo mwese. Umwami wacu rero yazanwe no kudukiza ibyaha, ariko nta kindi aduhamagarira gukora atari ukwihana. Ntabwo icyamuvanye mu ijuru ari ukuduha ubutunzi bwo muri ino si, ntitukamubeshere. Narabisobanuye mu buryo burambuye mu gitabo nise ngo agakiza ni Yesu, mucisomere musobanukirwe. Yaranabivuze no muri bwa butumwa yampati, amamodoka, amagorofa n'indege sibyo naje kubaha. Naje kubaha ubugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo buhoraho bubonwa n'abihanye bakababarirwa. Ikindi, umwami wacu Yesu Kristo nta bundi butumwa yahaye intumwa ze, yababwiye kwigisha abantu kwihana no kubabarirwa ibyaha. Iri ni ijambo dusanga muri Luka mu gice cyaho cya 24 kuva ku murongo wa 45 kugeza kwa 47. Umwami wacu imbere yo kudupfira yakoranije abigishwa be, abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ivyanditse. Arababwira ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo. Intumwa ya Kristo yose nta zindi nyigisho zari zikwiye kumusohokamo atari ukwigisha abantu kwihana ngo babarirwe bazahabwa ubugingo buhoraho. Abirirwa babesha abantu babarema inkore ku maso, babemerera ubuki bategeka, babakundisha iby'isi, ukamenga umurimo wabo ni wo gukongeza irari ry'iby'isi mu bantu, bamenye neza ko Yesu yavuze ko abiringira ubutunzi ko batazinjira mu bwami bw'ijuru. Ibyo yabivuze igihe umusore w'umutunzi yananiwe kumukurikira kuko atabashije gusiga ubutunzi bwe. Iri jambo riri muri Mariko mu gice cyaho cya 10 kuva ku murongo wa 17 kugeza kwa 31. Kwiringira ubutunzi ni uguhora uburarikiye, ugahora ubwipfuza, ukabushikamisha mu bitekerezo byawe, ukumva utabaho utabaye umukire.
abantu rero bari kuvuga ubutumwa bumeze gutyo. Mumbabarire rwose mvuga ibintu uko biri. Ntabwo ari intumwa z'Imana ni za Satani. Niwe uhora udushukisha iby'isi. Yashatse gushukisha umwana w'Imana iby'isi, yareka twebwe. Muri Matayo 4 kuva ku murongo wa 8 kugeza kwa 10, ijambo ry'Imana yatubwira riti, umwanzi ajana umwami wacu Yesu Kristo mu mpinga y'umusozi muremure cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo, aramubwira ati, biriya byose ndabiguha nupfukama ukandamya. Yesu aramubwira ati, genda Satani, kuko handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba ari ukorera yonyine. Nuko rero harabigisha abantu kuramya iby'isi, hakubigisha kuramya Imana. Bakahora babashiramo inyota yo guhora bipfuza iby'isi, hakubakangurira kwipfuza Imana no kwipfuza iby'ijuru. Nuko rero abantu bononekaye mu bwongo ntibaba bakibasha kumva no gushaka kwiga ijambo ry'Imana, ahubwo imitima yabo igahora ku by'isi, kubwo guhora babyipfuza batanyurwa. Bababwira ibijanye n'irari ryabo, namwe mukaja narwo. Hamase Adamu na Eva, Satani yabashukishije iki? Ntiyabashukishije ibiryo? Namwe barabashukisha isosi na mayoneze, bikabakura ku Mana. Bakabashukisha amamodoka, amazu, bakabashukisha amaviza ngo yo kuja muri Amerika, mwabibura mugatandukana n'Imana mugata imitwe. Hariho n'abatinyuka bagatangira kwifatira Imana mu gahanga bakayituka. Nyamara tumenye kandi duhore twibuka ko ibi byose bidushishikaje bitari Imana ko bizashira, kandi nitwabyishinga tuzashirana nabyo. Iyi nda iri kuduteranya n'Imana izaborana n'ibyo tuyiha. Ibyo dushakira inonda nimba tubishakira mu buryo bubi bizadutandukanya n'Imana, noneho tuborane nabyo. Imana yatubwiye mu Batesalonike ba mbere mu gice cyayo cya 6 ku murongo wa 12, aho Pawulo yatubwiye ati, byose ndabyemerewe, nyamara ibingirira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa, ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Ibyo kurya n'iby'inda, n'inda nayo ni ibyo kurya, nyamara Imana izabitsemba byose. Nuko rero hari benshi ubuzima bwiza bwo muri ino si bwatwaye umutima, ariko ikibazo ntabwo bazi ukungene babubona. Nyamara bwa ubuzima bwiza bwo muri ino si, bwabo ubugingo buhoraho, ijambo ry'Imana riri muri Petero wa mbere mu gice cyayo cya 3 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 12, riratubwira uburyo twabibona mu buryo bwiza. Riratubwira riti, ushaka gukunda ubugingo no kubona iminsi myiza, abuze ururimi rwe rutavuga iby'uburiganya, kandi azibukira ibibi byose, akora ibyiza, ashaka amahoro ayakurikire kugira ngo ayashikire. Kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi, n'amatwe ye ari ku byo basaba, ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Urumva rero, nyimba dushaka ubuzima bwiza, tukaba kandi dushaka ubugingo buhoraho, tubishakire gukora neza tudacogora, tuve mu bibi by'ubwoko bwose. Ibyo ari byo byose twagomba kumenya ko igihe cyose turi mu byaha ko nta mahoro tuzabona, tuzahora mu mibabaro, nk'uko ijambo riri muri Yesaya 58 ku murongo wa 22 tubwira riti, nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga. Twari dukwiye nk'abakozi b'Imana kwigisha abantu uburyo bava mu bibi kugira ngo bahindukirire Imana, nayo izabatabara, ibarengere kandi bahe ibyo bipfuza. Ntabwo icyo gushyira imbere ari ibintu, icyo gushyira imbere ni ugukiranukira Imana. Nuyikiranukira nayo izagukiranukira. Ngo dushakishe ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose ni inyongera. Kugendera mu nzira yo gukiranuka ukaba mu bwami bw'Imana nibyo by'ingenzi. Iby'isi nabyo kubibona ni byiza,
ariko sibyo bigomba kudutwara umutima ngo bidukure ku Mana. Kubona Imana ukabana nayo nk'uko umwana abana n'umubyeyi we nibyo by'ingenzi, kandi Imana ibonwa n'abihanye. Ikindi nuhinduka umwana w'Imana nyakuri, uzabura iki mu rugo kwa so? Kwa Data umwami w'abami hari byose. No mu bwami bw'abantu nta cyabura, ese mwumva mu bwami bw'Imana yaremye byose habura iki? Imana yaratubwiye mu Migani mu gice cya 18 ku murongo wa 17 n'uwa 18 ati, nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Ubukire n'icyubahiro biri iwanjye, kandi n'ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo. Rero ukunda Imana azayibona, kandi uyishakana umwete azayibona, kandi nuyibona nta kizakwima kuko byose biri wayo. Kandi ikindi tumenye ko gukunda Imana atari ukubihoza ku rurimi ubivuga, ni ukuyubaha, kandi kuyubaha ni ukuva mu bibi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga muri icyo gice nyene ku murongo wa 13. Reka mbabwire, ntimugahamukire iby'isi. Nimukurikira Yesu Kristo mutamuryarya, azabibaha, abagerekereho no kubaha ubugingo buhoraho. Ikibazo gihari ni uko abantu bashaka ibintu kuri Yesu Kristo kandi batariho bamukurikira, baramuvuyeho, baramutaye. Muri Mariko mu gice cyaho cya 10 ku murongo wa 28 kugeza ku wa 30, Petero yaramubajije ati, none twebwe twagukurikiye ibyacu ni nyabaki? Umwami wacu Yesu Kristo yaramwishuye ati, ndababwira ukuri yuko nta wasize inzu cyangwa bene se cyangwa abana cyangwa amasambu ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza utazahabwa ibibiruta inshuro 100 muri iki gihe cya none, ari amazu, ari bene se, ari bashiki be, ndetse na ba nyina n'abana n'amasambu, hamwe no kurenganywa, maze mu gihe kizaza akazahabwa ubugingo buhoraho. Rero nitwakurikira Yesu Kristo tuzatubukirwa, ntituzatubirwa, ariko tugomba kwemera kurenganywa nk'uko yarenganijwe, tugakurikira Yesu by'ukuri ntitumute. Gukurikira Yesu ntibyoroshe, ariko biraryoshe kuko ari kugendana n'umukunzi wawe, kandi umukunzi wawe agenda aguhumuriza, agutabara mu bikugora byose. Impamvu yo kuririmba ndumva nuzuye amashimwe, nukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma. Impamvu rero ya kabiri ituma abantu badakura mu gakiza ngo bahinduke bera imbuto, nuko badafata ingamba ihamye yo kwitandukanya nabo badasangiye urugendo. Iyo umuntu amaze kwakira agakiza, agomba no kuva muri za gahunda mbi yasangira n'inshuti ze cyangwa izo yasangira nabo basangiye umuryango. Nta kuntu wahera inzoga kandi ukomeza kwicara mu iteraniro ry'abasinzi. Nta kuntu wakwirinda ubusambanyi kandi ukomeza kugenderera imaraya wasambana nazo kera. Gukizwa ni ukurokoka, kandi gukizwa ni ukwitandukanya n'ibibi, ukitandukanya n'ababi. Gukizwa ni ugutera umugongo ababi n'ibibi. Igihe cyose umuntu yakiriye umwami wacu Yesu Kristo, atazabasha kwivangura muri za gahunda za kera zamukurira mu byaha, agakomeza gutega amatwi amagambo y'inshuti ze zihora zishaka gukomeza kumusubiza mu mirimo y'urukozasoni, ntazabasha kwihana ngo ahinduke yezwe, azahora muri bya bindi. Umugani w'igifaransa niwe utubwira ngo
mbwira uwo mugendana nzakubwira uwo uriwe. Buriya umuntu mwamana musangira byose, ubishaka utabishaka murateba mukagira imikimwe. Wahinduka gute ukomeza gufatanya imigambi mibi n'abanyabyaha batarakizwa bakiri mu mwijima? Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ko yaje gutandukanya abari mu bwami butari bumwe. Muri Luka 12 ku murongo wa 51 kugeza ku murongo 53, umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ati, mbese mutekereza yuko nazanywe no kuzana amahoro mu isi? Ndababwira ko atari ko biri, ahubwo naje gutanya abantu. Kuko uhereye none hazabaho 5 mu nzu imwe badahuje, 3 na 2, kandi na 2 na 3 badahuje. Umwana ntazahuza na se n'umwana we ntibazahuza. Umukobwa ntazahuza na nyina n'umukobwa we ntibazahuza. Umukazana ntazahuza na nyirabukwe n'umukazana we ntibazahuza. Urumva rero nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yabivuze, iyo umaze kumwakira niwe ugomba gukurikira ugakora ubushake bwe. Ibindi wahora ukora n'injuti zawe n'abavandimwe bawe cyangwa ababyeyi bawe bidashimisha Imana ukabivamo. Ntabwo washishikara kujana na nyoko mu bapfumu kandi wewe warakijijwe. Ntabwo washishikara kujana n'abavandimwe bawe muri za boîte de nuit kandi wewe warakijijwe. Izo ni ingero nto cyane ntanze, ariko hariho n'izindi. Niko gutandukana umwami wacu Yesu Kristo avuga. Ni ugutandukana mu mico, mu mivugire no mu mikorere, ntabwo ari ukwangana. Mu Bakorinto ba 2 mu gice cyaho cya 6 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 17, ijambo ry'Imana rirongera rikabidusobanurira neza riti, nimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite? Cyangwa umuco n'umwijima byabana bite? Kandi Kristo ahuriye na Beliyali? Cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Mbese urusengero rw'Imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa ko turi urusengero rw'Imana ihoraho? Nk'uko Imana yabivuze iti, nzatura muri bo ngendere muri bo, nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Nuko muve hagati ya babandi, mwitandukanye ni Uwiteka avuga. Kandi ntimugakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira. Kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, ni Uwiteka ushobora byose avuga. Nuko rero nimba tugomba kubana na Yesu Kristo, twivangure nabo tudasangiye urugendo. Twivangure nabo tuberere imbuto, tubasengere kugira ngo nibabona imbuto zacu nziza, hageretseho n'amasengesho, n'Imana izabibuka ibaha agakiza ifite naho ikanyuza. Aribo twebwe twababoneye izuba muri Yesu Kristo. Muri Zaburi mu gice cyaho cya 1 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3, Uwiteka Imana yacu arongera akatubwira ati, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Imana niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zaco igihe cyaco, ibibabi byaco ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Nuko rero mujye mwibwira ijambo ry'Imana amanywa nijoro, mukora iby'iryo jambo ribabwira, ntimugakurikize imigambi y'ababi. Niyo mwaba mufite ibyo mupfana, ubugingo ni gatozi kuri buri wese. Kandi niba warakiriye Yesu Kristo, wumva ubishaka kandi ubyemera, kura amaso y'umutima wawe ku bandi bantu cyangwa ku bindi bintu, uwerekeze kuri wenyine,
wirinde guhora umutima wawe uyembayemba, ukomeze icyo wakiriye, ukomereze intambwe zawe mu nzira Yesu Kristo akuyoboramo. Iri jambo riri mu Migani mu gice cyawo cya 4 ku murongo wa 25 kugeza ku wa 27 rirabitubwira neza riti: boneza amaso imbere yawe, ugumye uhatumbire, tunganya inzira y'ibirenge byawe, kandi imigendekere yawe yose ikomezwe. Ntuhindukirire iburyo cyangwa ibumoso, ukuri ikirenge cyawe mu bibi. Twakomeje kuganira ku nama Imana itugira kugira ngo twitegurire Yesu Kristo tuzabona ubugingo buhoraho. Aho yatubwiye ko tugomba guhora dushakisha kwera kugira ngo tuzamubone. Ubushize twaganiriye ku kwezwa icyo ari cyo, tuganira no ku byo twakora kugira ngo twezwe. Uno munsi tumaze kuganira ku mpamvu ebyiri zituma abantu bakira agakiza ariko ntibakizwe ngo bamaramaze bezwe. Impamvu ebyiri twavuze hano ni uko abantu bazira kutihana, gutyo ntibabashe kwakira umwuka wera w'Imana ukomeza muri bo ijambo ry'Imana, ukanaribasobanurira, ugahora uribibutsa kandi ukabasha kubafasha kurishira mu ngiro. Ikindi cya kabiri twasobanuye ni uko abantu bakira agakiza ariko ntibabashe kwivangura nabo badasangiye urugendo. Ubutaha tuzavuga ku mpamvu ya gatatu, tuvuge no ku kungene abantu baba barageze mu gakiza bagakizwa by'ukuri, barangiza bagasubira inyuma bakagwa. Ngereyo kubagezaho ubutumwa bwihariye Imana yampaye ngo mbagezeho buduhamagarira gukanguka. Bwira abantu banjye babe maso bakanguke, iminsi ni mibi. Satani agambiriye guteza imvururu muri ino si. Yamaze kwigabiza ingo za benshi abateza ubukene, umwiryane, ibihombo. Mwicanira mu mitima yanyu, mwawukanira mu mitima yanyu. Mumenye ko Satani atakindi agamije atari kuvusha umwana w'umuntu ubugingo buhoraho. Rangura uruvuge abantu bakanguke, dore basinziririye mu bitotsi, kandi basinzira ibitotsi byo kubica. Hari abasinzirijwe n'ubukene, abandi basinzirijwe n'umurengwe, abandi basinzirijwe n'inzara y'iby'isi, abandi basinzirijwe n'ibyubahiro. Dore basinziririye mu bukene, basinziririye mu bunebwe, basinziriye mu byaha. Aya magambo nayo kwizerwa, buri wese ayatega amatwi kandi ayambare. Rangura uruvuge abantu bave mu byo barimo, bave mu byo bibwira. Umugoroba uraje kugira ngo buri wese agororerwe ibyo yakoze. Byose ndabizanye, munshakane umwete, mushake ibihishwe byanjye. Mwireba mu isi iratembana benshi, isi irabihakanye, kandi dore ndaje, abanshaka barambona. Abanshaka nibugura imitima yabo, kuko ndaje mbaturemo. Kuki mutumva ubugari bw'urukundo rwanjye? Mutumva ko ari njyewe muremyi wa byose? Kuko yaba mwari mubizi, ntabwo mwatekereza nk'uko mutekereza, ahubwo mwanyiringira mukampishurira byose. Soma mu mitima yanyu n'impamvu z'ibyo mukora, kuko ntacyo mwashobora kumpisha. Ariko mufata umwanya n'imbaraga zo kubihisha abandi, mukibagirwa ko Imana itabeshwa. Kuki mwantaye mutakinyizera? Ko ndi kumwe namwe nigeze mbahemukira? Ese ndi umuntu kubw'ibyo mwibwira? None se kuki se mufite ukwizera guke? Ndi Imana kandi ndiho uwaremye umuntu mu ishusho ye. Ndi Imana iri uko yahoze, kandi niko nzaguma, simpinduka. Ndi umwami batabaye ku rugamba. Mumara umwanya wanyu mushidikanya kuri kazoza kanyu, ku iherezo ry'ibyo murimo. Muhorana ubwoba bwo gutera muje imbere no guhangara ubuzima. Muharanire kunyurwa nuko muri. Ni igihe gito ngo abatoranijwe baherere mu kuboko kwanjye. Mwebwe ikibazo mufite
muririra umubiri hakuririra ubugingo. Nimba unyizeye menya neza ko ndi kumwe nawe, kandi kubaharanira gukora ibyiza bagahora bakora ubushake bwanjye ndaje kubagwanirira. Mugire urukundo, muharanire gukora imirimo yo kwizera. Hungira ku musozi, ingabo za Farawo zirahagurutse kurwanya Abanyisirayeli. Abanyisirayeli bamaze kunyibagirwa bahuye n'akaga. Mungarukire mureke kwihugiraho, ngiye gusobanura ibidasobanutse, ibyababereye amayobera. Mumpungireho mbone uko mwambuka, mbakureho umuvumo, mbagire neza. Ngiye kuvura icyavunitse, ngiye guhoza abarira. Muhore mukenyeye mu mitima yanyu, ngiye kubabohora. Mukenyere ukuri kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Ntugakore icyo umutima wawe utemera. Ntukabereho kurebwa n'abantu, ahubwo beraho njyewe. Ntugasharike abandi, kuko uri kure yo kumenya imitima yabo n'ibibihagaritse imitima. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko niho haturuka ibitekerezo bibi. Mwambara imbaraga mu budasa bwanyu. Ntimukibone, ahubwo muhore muca bugufi. Nimungarukire muce bugufi, mbababarire. Unsabye imbabazi ndamubabarira. Kandi mubabarirane hagati yanyu, buri wese kandi yibabarire, kuko ntura mu mutima urimo amahoro. Nimurekeraho kunyendereza, mwihane kandi mwihanire kureka. Nimukomeze inzira yo gukiranuka no kwicisha bugufi. Munkurikire mutareba inyuma. Abarebye inyuma narabasize, ndashaka amavuta muri mwe. Nkeneye abagabo, abagore, abahungu n'abakobwa b'abanyabwenge. Abapfapfa bagiye gukingiranirwa hanze. Nkeneye abera imbuto. Imbuto ni nke, amagambo yabaye menshi. Ni igihe cyo guhanjuza. Mu murimo wanjye niho amavuta abonekera. Nimutangarize bose agakiza. Umuntu yamenya agakiza ntakabwira abandi ngo bakizwe, azahemberwa iki? Azatahukana zero. Nimuhaguruke mukorere Imana, izakorana namwe, kuko Imana ikorana n'abakora, kandi izagendana namwe kuko Imana igendana n'abagenda. Imana ntikorana kandi ntigendana n'abicaye. Abantu bariho bibwira ngo barankorera kandi atari nge bakorera. Mwirinde gukorera inyungu zanyu. Hari abashaka gukorera inyungu zabo, nyamara nizo bazatahukira. Abankorera by'ukuri nibo bazabona ijuru, nayo abambesha ntibazabona mu maso wanjye. Kandi izo ndyarya n'ababeshi ibyabo nta mwanya bizamara. Ibyabo bigiye kuja ku mugaragaro. Abantu bagiye kubona akaga kuko bifurije abandi bibi. Uwasabiye abandi umuvumo niwe ugiye kugeraho. Abakunze ubugome ngiye kubaha ibyo basabye babisabira abandi, kandi wasabiye abandi bibi byinshi agiye kubibona ubwe. Uko yabisabye niko azabibona. Urukungu nje kurusobanura mu masaka. Nje gutandukanya abera n'abatera. Nje gusobanura intama mu ihene. Nje kuriza no gusetsa, nje kwimura no kwimika. Amen. Uwiteka Imana yacu yaduhaye n'amagambo ari muri Bibiliya kugira ngo muyasome mukomeze musobanukirwe kuruta. Musome mu Migani igice cyawo cya 10, icya 11 n'icya 12. Musome muri Matayo igice cyawo cya 5, igice cya 7 kuva ku murongo wa 1 kugeza kwa 12, igice cya 25 kuva ku murongo wa 1 kugeza kwa 13, igice cya 6 kuva ku murongo wa 5 kugeza kwa 17, ndetse n'igice cya 7 kuva ku murongo wa 15 kugeza kwa 23. Musome muri Yohana mu gice cyawo 18 kuva ku murongo wa 7 kugeza kwa 9, mu gice cyawo cya 14 cyose. Mwongere musome ne mu Baheburayo mu gice cyawo cya 5 kuva ku murongo wa 11 kugeza kwa 14. Musome no muri Mariko mu gice cyawo cya 7 kuva ku murongo wa 22 kugeza kwa 23. Mwongere musome no mu Bakorinto ba kabiri mu gice cyawo cya 7 kuva ku murongo wa 9 kugeza kwa 10. Musome no muri Yeremiya
mu gice cyawo c'umunani kuva ku murongo wa 18 kugeza kwa 20. Yeremiya mu gice cya 7 kuva ku murongo wa 8 kugeza kwa 11, no muri Yesaya mu gice cyawo ca 43 kuva ku murongo wa 10 kugeza kwa 13. Mukomeze rero musobanukirwe n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Musome no muri Yohana mu gice cyaho cyarimwe cyose. Imana rero ikomeze bamugisha kandi ikomeze ibagirire neza. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abipfuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora ni Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari cy'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacy iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri muri rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bakafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, ubatazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twifuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi.
ku mugereka wa buri butumwa hari imirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo ca Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa naco kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Impamvu yo kuririmba ndumva nuzuye amashimwe, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, n'ukuri umutima wanjye urabyemeza. Wera ni wowe, hari impamvu igenera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye, wankomereje umutima ucitse intege, nkumvishe gusenga kw'ijwi ryanjye, n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe. Mfite impamvu yo kuririmba ndumva nuzuye amashimwe, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma, n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, n'ukuri umutima wanjye urabyemeza. Wera ni wowe, hari impamvu igenera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye, wankomereje umutima wanjye ucitse intege, nkumvishe gusenga kw'ijwi ryanjye, n'ukuri umutima wanjye urabyemeza. Wera ni wowe, n'ukuri umutima wanjye urabyemeza.
inshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho ngorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dore cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe